Ejo bundi ubwo barasohora amabwiriza ngo amakaro n'amarangi bigomba gusigwa inyuma n'ibyitwa gutya biboneka. Ko mu Rwanda tugira uruganda rumwe rw'amakaro rukaba rutarabuze isoko. Uyu munyamahanga bashakira isoko ninde? Uyu mugabo nubwo yanditse avuga ngo barashyiraho ayo muri toilette. Aho mukera barashyiraho nayo muri piscine. Hari bamwe nanone batarumva uburemere bw'icyaha baba bababariye. Ndasaba imbabazi abo nahemukiye. Kwica ni uguhemuka. Kuhemuka ni ikintu cyoroshye. No kubeshya ni uguhemuka. Nuzo kubeshya jenoside. N'ubwiyunge ntabwo bwagerwaho uko bugomba kugerwaho. Bwaba bwanyiranureshwa. Naje kwibaza mu bushakashatsi imintu umwe igikora. Haba hari umuntu wahawe imbabazi akazihabwa n'uwo yiciye uwe muri jenoside. Nyuma bikaza kugaragara ko yamugiriye indi nabi. Ukurikije kese uko iteye ntabwo yajyanashobora kugerezwa. Mu ndahiro abayobozi bakora sinzakoresha ububasha mpabwa n'itegeko mu nyungu zanjye bwite. Uyu si umwe mu bagaraguye n'indahiro kandi ngo banashyizemo imiyaga rwose. Ububasha ahabwa ivode ntiyakubise umuntu mu mujyi. Harya buraha harimo ituze rya rubandara. Sikofi itandukanye ububasha mu nyungu z'ikigo no mu nyungu bwite. Ngewe Sikofi umucamanza yasomye amategeko asanga akwiye kujyayo. Ariko bavuze ngo hajye bameze nk'agashana. Hakaba hari abantu barimo kurangiza ibihano. Ubu tuvugana. Ubutabera ubushinjacyaha bwashakaga bwaba bubonetse. Aravuga ko Muventura iteza Farides abaturage ku manywa bararasa abantu mu mujyi. Ubwicanyi niba bwabaye yabateje ite. Kariya kantu buriya kanyuka yasinye ntugire ngo ntabwo bazi icyo bakoze. Rwanda Housing itingwikiza. Rwanda Housing iti abantu bimo mwubakisha amakaro yagenewe mu bwiherero no mu madushe mukayashyira ku mazu hanze inyuma. Ndetse wumve. Uretse nze nyibwire nyibutse. Eh. Utabwa kare bishyizeho. Iti byo biru ntabwo byemewe sinabyo. Ninde yoraga intara y'Iburasirazuba ubwo inzu zose z'ubucuruzi zo ku muhanda zasabwaga gushyirwaho amakaro. Hari naho ejo twaciye bari kuyashyiraho. Mbere ya Emmanuel Gasana CG retired. Ninde wayoboraga intara yose z'ubu? Hari umugabo ntibuka neza izina rye. Si uyu nguyu uri mu kigo cy'inzereze? Nese Mufuruki se yoboraga intara cyangwa yoboraga akarere? Mufuruki ntabwo yayoboye intara. Ndibuka ko twakoranye siporo ahantu tugiye mu bintu by'indwara z'umutima n'izindi ndwara zose. Yayoboye intara se nari nzi ko ari Nyagatare. Ari guverineri. Si byo Fred Mufuruki. Niwe wari governor. Ku ngoma ye rero. Nibwo basabwe gushyira hari amakaro ariya Rwanda Revenue Rwanda Housing iri guhita akabona arayimurika mu maso. Oya, si ibyo kuvuga ngo arayimurika mu bisanzwe ari amakaro ajya mu bwiherero. Hanyuma sinamakaro noneho basasa no hasi karishinze kubakisha yabonaga byubakwa hari ikarebera n'umutako nyine turashaka umutako. Kuki itabagiraga inama ngo mukoreshe bene aya makaro? Ahubwo vuga uti hari ikamyo buraya yakwamiye mu Burasirazuba. Begera guverineri bati aya makaro kadafite ukuntu yagera i Kigali mwayakoresheje inaha. Bajya bareka inzego zimwe zijye zireka gukorera ku gitutu cya Twitter cyangwa ku muntu wazicaye. Reka wenda tureke kuvuga. Akazerekaho amakosa ari. Tureke kuvuga ngo bo bumvise se bishinje yuko batagira inama abantu mbere hose. Ibintu bimo bikorwa bameze nk'aho bahari kandi ari bo bashinzwe imyubakire. Birashoboka ko ari cyo kintu babonye. Rwanda Housing se hari amabwiriza yagize ishyiraho yo kubaka inzu y'umuturage isanzwe. Wenda ashaka kuvuga ati muri L1 mwubaka muri cya L2 mwubaka muri cyo kugeza muri L3 niba ari 3 niba ari 5. Reba ita itangazo. Subject. Nyine ni nk'intu nka yindi impamvu. Issues of using bathroom tile. Hehe. Yo mu bwogero. As finishing materials on external walls of buildings. Ati sibyo this result into what? Itera ikihe kibazo? Iyi barwa yanditswe na Bwana Alphonse. Baburetse gato mbanze myinyureme. Yanditswe na Bwana Alphonse Rukaburandekwe. Rukaburandekwe ni yo barwa na Housing Authority. Ati I'm writing mayor of district or. Mwese mero. Niwe wayitegeko? Mwese 27. Ubwo itegeko ntirisohotse? Mwese 27. Yego. Nabade ya Kigali. I am writing to bring you attention of prevalent issues in our community. Ikibazo kirimo kigaragara mu baturage bacu. The unsightly appearance of bathroom tiles. Makara ari kugaragara inyuma. Iyo mu bwogero as finishing materials on external walls of buildings. Within the different district. Mu turere dutandukanye. As concerned institution
in charge of building activities. N'ikigo gishinzwe ibintu by'imyubakire. I believe it's important to address the issues this ndabasoma nka report. Sige nawe yivugira. Nge n'impamvu. In this practice has on our community. No no ubanza mpageze. The use of such tiles in this manner not only detract from overall aesthetic of building ntabwo ari gusa ibintu by'ukugaragaza ubugeni bw'inzu n'icyo but also present a negative image to resident and visitors. We are here for visitors. Ndabusuje for visitors kandi ubwiburasirazuba hajya gushyirwa ayo makaro ku nyubako zose zogera umuhanda just was also for visitors kugira ngo babone ko hari n'ubuki batakoresheje ayo makaro asanzwe bakajya gukoresheje mu bwogero niyo ahenda sinkubwiye ngo wasanga ari nk'ikamyo yari yarakwamye hari bati guverineri y'ikamyo kikwamye kandi irimo amamiliyari turabyira dute yari irimo imatara y'abamotari reka nkubwire rero umuti bavuga ko bifuza ati we propose the use of appropriate facade tiles ubwo zabonetse noneho indi kamyo indi kontineri irabonetse and paints n'amarangi as alternative to tile for building external wall finishing lukaburande kwe agahita sinya digitewe ahubwo ejo bundi ubwo barasohora amabwiriza ngo amakaro n'amarangi bigomba gusigwa inyuma n'ibyitwa gutya biboneka ubwo ikigarirega bigeze no kuzana kuzana ikigarirega bigeze no kuzana itegeko ryo gusiga amarangi atukura ariko sha cyo uruganda rwe rwameni uraruzi uruganda zo barocuruza ntiziba zihari ngubwo gahundi rahari tagira none ubundi cyakoreka twizere ko bwo murasirazuba yose bagiye kuyomora none wanyomorera hamakaro aba barayankiriyeho isitege gyo ryasohotse se ujya kubura ariko iyi ni proposal da ni proposal rega y'ikigo biba ari itegeko ry'ikigo kumve Scovia nawe niba yarayashyizeho kunzu yose aramutse neza Scovi naramutse wowe wayashyizeho nayo ngira ariko uretse gato giye ikibazo mfite birabintu narabibonye nanga kubivugaho nkagira ngo abaturage bahisemo kubikora biraharawe ubushake bwabo biraharawe uretse gato mbere yuko hajya amakaro yo muri wese ubundi amakaro akurikiye none se siyo sanyerera nk'ayo kubikuta byo muri toilette ntananyerera kwanze uje ndavuga yo kubikuta umva shada ese niba yo kubikuta byo muri toilette yameze nk'ayo kubikuta byo muri douche plutôt yo mu gikoni babiciye nk'amabere uretse sa nge ntabwo nshaka kuvuga amakaro yagiye ariko yabaye muri wese yabaye muri mu ruganiriro yabaye mu gikoni ubundi ni ryari mu nzobere zo kubaka ariya makaro ni amadungu ntagari amabuye yubatse hejuru ku nzu mwese nk'uko muzi amakaro haramutse habaye impamvu ituma ikaro rimwe rimeneka rikagwa andararikurikira ndabayumutse nk'amategura none icyo ndimo nibaza inzu zo mu Rwanda zaba nziza zifite amakaro muzi ukuntu ahenda abayubakisha numva babivuga bari abantu baba bashaka kwamaza agaragara ubuyobozi bw'akagari bw'umudugudu bushaka ku mihanda hasa neza ibyo ndabyemera rwose buri meza ne umuntu ntiyajya agura indobo eshatu zo gusiga irange irange rero niyo n'amazi niyaboneka byoroshye indobo y'irange rimwe rigura neza igura ibihumbi 70 igasiga inzu zingahe ishobora gusiga iriya nzu imbere hagasa neza ariya makaro ureba ikaro rimwe ushobora gusanga ari 80,000 agaciye aga PSS atari agakarito agakarito kabamo 12 ikaro rimwe rishobora kuba rigura 80,000 iryo ndi muyamake ndacyubakisha sima
urumva yego none no mutekereze bashaka kuvuga ngo bizahamara igihe ariko mu buryo hariya undushinzwe ibidukikije yitwa de wa mudamu Jeanette cyangwa Juliette biraho wo muri rimwe ariya makaro yabaza uburyo ari ukubuza ubuzima kuba ubundi hari ibintu ariko mu nshakiye izina rye ndamwitiriye tayo impamvu y'amakaro uyashyiraho abavuga ati hari amashavu niba ari n'amashavu ibintu by'imvura bigwa ku gikuta cyanjye bigatuma hatumba ndashaka ko bizajya amazi azajya myerera ibyo by'amashayi byakabaye mu ntara ifite ubukonje wenda ariko none hari imiyaga naho byakoreshwa inzu yawe igihuru ikubitwaho n'iyo miyaga y'imvura ubwo ndimo ndavuga niba bashaka ntabwo barasobanura impamvu y'amakaro ariya makaro ntabwo yubatse mu ngo zose ngo tuvuge ngo ni uburyo bwo gukomeza inyubako ahubwo babyise ngo ni uburyo bwo kurimbisha inyubako ababikora agiye mbona ari ukurinda inyubako kurusha uko ari ukurimbisha abaye ari ukurimbisha bashyiraho n'amarangi bakajya bahindura amabara ari ukurimbisha anako ari ukurinda no mu gikari bahubakisha amakaro ariko ariya makaro aba ku rukuta rw'imbere gusa yego runda rugaragarira abantu umuhanda Kinigi uzamuka zose ziriho amakaro cyane nk'abantu umwe ahantu haba umutingito birinda no kubakisha ibikuta bakubakisha imbaho uriya iriya nzu y'amakaro habaye impamvu yo kugwa kwayo nayumva yakomeretsa abantu rero utabura ingogarya cyangwa indekaburandeka Rufonsi rero nk'umuntu ushinzwe kubaka ababishyizeho mubareke byagiyeho musaba abantu basiga amarangi duse neza icya kabiri imbere ya buri nzu yose bategetse ngo hajyeho amapave kambabaze amazi agwa kuri kaburimbo akagwa ku mabati no ku butaka twagiraga akagwa ku mapave akiyegeranya nta hantu ho kujya icya mbere akora ni uko akora ruhurura kuki badategeka ahubwo imbere y'amazu tukahatera jaride ku buryo amazi amirwa n'ubutaka urabona nk'ukuntu umujyi wa Kigali cyangwa n'indi mijyi bubaka kaburimbo bagashyiraho akayira k'abanyamaguru hasigaye bakahatera ubwatsi buriya ni uburyo bwiza bwo gufata amazi ariko bukarimbisha n'umujyi kuki badasaba ingo zacu abakire bose ingo zabo zirashasha amapave nta rwaserera bashaka yo guhora bakatakata ibyo byatsi mu buryo ntabwo babikoze kubera ko ari rwaserera nuko bavuze bati mushyiraho amapave no ku mbuga inyuma y'inzu zirangira hanze mushyiraho amapave aturuke mu nzu havemo amakaro yirohe mu mapave amapave ave mu mapave yiroha muri kaburimbo amazi nagwa kuri iyo nzira yose muragira ngo yagiye azishakira inzira bishanga mwa telesifone reka kwa telesifone mu bishanga kwa telesifone araca yagiye araca iwabo wa shadada amanukana inzu ye cyane aya yijyana da ni ukuvuga ngo hari ibyemezo rimwe na rimwe inzego zacu zifata kuko ibibazo tubyagenze bite hano harimo ishu yo kwangiza ibidukikije kuri ayo makaro icya kabiri urajya ngo Juliet Kabera nawe ahita ahagurukiramo none se tegiyo ariya makaro nasaza bakayakuraho bazayashyirahe ntabwo abura amakaro ntuzasamuwe inzobere tubwire aho amakaro ajya bazajya bayasasa mu bikoni n'ahandi hose atara mu bikoni dushashemo amakaro mazima hari ari ku nzu yashaje yatangiye kubomagurika amanuka yikubita hasi turayashyirahe kwibaza gutyo byari nko kwibaza ngo inzoga zose n'amacupa yabyo ngo ajyahe nyine se yajyahe yose ntabwo yangiza ibidukikije amacupa uzi uko bayagenza mu nganda iyo yashaje bashyira mu mamashini bagasya hanyuma aya ngaya aba ari mu baturage atajya agira atajya asubira ku nganda
Iyo mpamvu iyo barimo kwegeranya ibinuza imifuka y'ibishingwe niba ari imifuka cyangwa ibidobo bavuga ngo ibitabora hano ibibora hano iyo bigeze aho bashya n'ibishingwe n'amakaro azagenderamo nyine bazajye gusya cyangwa bazajye gukora mu gihugu cyacu aho bakira ibishingwe hanga n'icyo usibye imigi minini kandi kwa aya makaro ari no muri karitsiye pfiriya apfa kuba ari ku muhanda rero harimo kugora abaturage ubahendesha nta mpamvu icya kabiri harimo kutamenya ngo ayo makaro asaza azajya he abo baturage ubwira ngo bashyizeho ngo aya tuwarete bari bagerageje kuko niyahendutse amakaro yo mu nzu ntiwayigerera ujya kuyakubita ku rukuta rwo hanze nabo bakire wumva amakaro bayasasa mu nzu no kwibaraza wari wasanga bayashashe mu mbuga none barasaba umuhinzi w'ibirayi wubatse inzu Nyabihu ngo amanike amakaro hejuru ku nzu barasaba umuhinzi w'ibigori wa Nyagatare ngo namanike amakaro ku nzu yasize irangi ko mu Rwanda tugira uruganda rumwe rw'amakaro rukaba rutarabuze isoko uyu munyamahanga bashakira isoko ninde basize irangi ko mu Rwanda hari inganda ibihumbi n'ibihumbi bikora amarangi noneho ahubwo wenda bakabaza inganda zigakora amarangi ahangana n'imvura icya kabiri bakamenya ko ayo marangi anoga amarangi ahangana n'imvura no koga roga iyo imvura irimo kugwa hejuru arayoza hasi nawe umuturage ukazajya wozamo rimwe na rimwe kugira ngo umujyi ukumane isuku nubona acuyutse usiga irindi rangi ariko ibintu ngo amakaro ari bihe kibuntu arashowe iyi mitako yanyu nk'iyo mu ishuri rya garidiyene ya hato na hato nayo ho nidashinga none rwo hazanga hari n'abaturage babitegeka bakababwira ati mugomba mwese gusiga nk'uko ari runaka ntabwo ari ugusiga ariya makaro ngo nge nari nzi ngo ni ubushake ariko naje kumenya ngo ni amategeko kuriya ngo barateguraga ngo umuntu uzaca Kigali n'ahandi hose wowe ibyo witiranyije iburasirazuba by'amakaro wabyitiranyije n'igihe bavuga ngo buri nzu yose yo ku muhanda igomba kuba ifite konoshi aho bahereye bashyiraho n'amakaro se oya amakaro ni abaturage babyishakiye oya Mutsinda Shyaka yarabanje yikoza iburasirazuba arazihengeka zigira konoshi inzu zose zibakonoshe zo ku mihanda ariko nawe wabireba zisize irangi ukabona harasirimutse haba bibayo mufuruke ashobora kuba yaragiye inkundura y'amakarita araza niwe wayijyanye sikovi oya buracya bibiyo ega nyuma ya mufuruke haje abandi hajyayo witwaga Judite Judite wa Mariya yari imbere ya mufuruke ndavuga cyangwa Judith aba muri RGB RGB cy'iminaroke we RGB yavuye iminaroke ajya mu burasirazuba wowe urimo uravuga senateri ahubwo uyabaye senateri niba atari depite yabaye depite wanakekaga ibyo bintu ubundi amakaro yaduka yandukanye n'inkuru yitwa Gacoga mu kera ibwa mbere bakitegura avuga ko u Rwanda rwayemerewe imihanda bayishwanyaguza bakora ibintu byose dutera jaride nibwo n'amakaro yadutse muri karitsi iwacu epfiri ya Kanjongo ariko amakaro uyu mugabo nubwo yanditse avuga ngo barashyiraho ayo muri tuwarete aho bukera barashyiraho nayo muri pisine ariko ahubwo ntibahagarika amakaro ku mazu nibasiga amarangi basaba abaturage gusiga amarangi njyewe icyo nemera dukwiye gutura ahantu hakeye bamenyesha abaturage amarangi yo hanze ari amarangi ahangana n'imvura bashobora koza n'iyandura basigane amakaro najye mu mazu no mu matuwarete nk'uko babivuga nakoreshwa aho bakeneye kuyakoresha bareke guhendesha abaturage babashyiraho n'ibintu bidashinga bidafite n'icyo bimaze ejo bizica n'ibidukikije nta kindi wa mugani wa ntuza sinjya hasi sinjya hejuru nuko bimeze nkurerembo oya ubwo uri hejuru sinjya hasi sinjya hejuru barimo barakabiriza abaturage ari ibyemezo bafata ukabona ko bagoye abaturage tumaze iminsi nkurikira
ibikorwa bijyanye n'ubumwe n'ubwiyongere na byiza ariko nicyo ngira ngo nsorezeho ugasanga abavuga ko bemeye uruhare rwabo muri jenoside ariko ugasanga imvugo bakoresha ntabwo ari imvugo yinjira no mu buremere bw'icyaha bakoze ugasanga n'abacitse ku icumu nabo mu kubabarira hari bamwe nanone batarumva uburemere bw'icyaha baba bababariye ibyo rero bikabatera ibikomere no gukomeza kugira ihungabana ni ngombwa ko utanze imbabazi azitanga koko ntabwo ari agahato ariko akazitanga yumva neza uburemere bw'imbabazi atanze n'uburemere bw'icyaha yakorewe iyo bitagenze gutyo ashobora kuzitanga igihe gito nyuma ugasanga byongeye byamuguye nabi nk'uko umunsi nk'uyu izo ngero turazibona abazisaba nabo agomba gusaba imbabazi abikuye ku mutima azi uburemere bw'ubwicanyi yakoze agakoresha amagambo nyayo ajyanye n'ubwo buremere kandi akagaragaza ukuri kose uko kumeze iyo tugiye aho abo bantu bavuye muri gereza baje gusaba imbabazi arakubwira ati ndasaba imbabazi abo nahemukiye abo nagiriye nabi bacitse ku icumu nawe ati abaduhemukiye abatugiriye nabi badusabye imbabazi kwica ni uguhemuka dukwiye gukoresha inyito nyayo usaba imbabazi avuga ati ndasaba imbabazi za jenoside nakoze nisha abatutsi mbahora ko ari abatutsi nica kanaka na kanaka mubwo buryo ubu n'ubu byose akabivuga ati ibyo ndabyicuza sinzabisubira ndabisabira imbabazi ariko yabivuze byose ntabwo ari uguhemuka guhemuka ni ikintu cyoroshye no kubeshya ni uguhemuka ntuzi kubeshya ni jenoside ni ngombwa rero yuko aya magambo nyirizina nyayo uko ameze tuyakoresha na ejo bundi ku itariki 8 nabwo na ukuntu nafunguye radiyo mu modoka nza kugera kuri radiyo Maria numva harimo ikiganiro cyo kukaba yangira amatsiko ndacyumva harimo wacitse ku 18 navuga ati yavuze ngo ibyabaye Imana yari ifite umugambi wacyo ibyabaye Imana yari ifite umugambi wabyo narikanze ndanatitiranye ubwoba ubwo ni umuntu warokotse jenoside wavuga ku buryo yiciwe ababyeyi abana bari umunani ati byabaye Imana yari ifite umugambi wabyo ntabwo Imana yigeze iremera abatutsi ko bazakorerwa jenoside ntabwo Imana yigeze iremera abatutsi ko bazatsembwa bakicwa bajugunywe mu cyobo nk'uko babajugunye ari bazima hari ikiziguro ni ngombwa rero gukoresha amagambo nyayo kuko ubu bwicanyi bwa jenoside buraremereye tudakoresheje amagambo nyayo n'ubwiyunge ntabwo bwagerwaho uko bugomba kugerwaho bwaba ari ubwa nyirarureshwa nitubane rero mu mahoro duharanire kubaka igihugu cyacu cya twese ariko tucyubake mu kuri ukuri niko kuzadukiza icyaha yakorewe inyito yacyo ya nyacyo ni jenoside si uguhemuka guhemuka ni uwakuguza amafaranga ntayaguhera igihe cyangwa ntayakayakwima aba aguhemukiye urahemukiye gahunda twahanye urayishe hari abantu mamoka ashimye ndimo ndabahemukira pe kutese urumva ndimo ndabahemukira guhemuka kwawe kuri bo birimo inyungu kuko baba babara ntabwo iminsi iragera bakumva ko aho ngaho niko guhemuka nko muri ubwo buryo muri iyo sansi ati iyo bitagenze gutyo ashobora kuzitanga igihe gito nyuma ugasanga byongeye byamuguye nabi nk'uko umunsi nk'uyu izo ngero tuzibona naje kwibaza mu bushakashatsi imintu umwe igikora wenda sinzi niba bwarasohotse cyangwa buhari ariko niba butanahari bazaturebere haba hari sibyo haba hari umuntu wahawe imbabazi akazihabwa n'uwo yiciye uwe muri jenoside cyangwa se yakoreye jenoside nyuma bikaza kugaragara ko yamugiriye indi nabi abo bantu baba bahari ubwo busha ariko ntabwo babura
ntabwo babura hari abantu bakimba bose barahoberanye harabaye igikorwa cyo gusabana imbabazi mu buryo butandukanye bwose bwagiye mekanizme zose zagiye zikoreshwa yaba ari imiryango itari ya leta ifasha abantu kugira ngo biyunge uwo muntu agahindukira akaza kongera kugirira nabi mu bundi buryo wenda guko genocide ntiyongeye kuba ntizanongera kuba akaza kongera guhemukira uwo yasabye imbabazi yaramukoreje genocide bazatubarize niba ubushakashatsi niba barabukoze n'ibizongero zarabayeho ariko nkeka ko ministri atajya kuvuga kuriya kuko icyo kintu kibaye gutyo gite gisubiza hasi bya bindi byose byabaye bwa bumwe n'ubwiyunge bagiranye hari impamvu ministri bitabigwa hasi kandi ba hari impamvu ministri birahuka hari impamvu ministri yavuze gutyo kuko nanjye koko mu bikorwa byagiye biba byo uravuze ngo nuko n'uyu munsi izongero tuzibona ubwo zirahari zirahari ahubwo ni kangahe ku ijana by'abahawe imbabazi bongeye bagahemukira ahubwo no bahemukiye no mu bikorwa byo gusaba imbabazi no kuzitanga urumva hari usaba imbabazi hari n'uzimuha the proper way yo kuzisaba bajye babanza babwira umuntu ngo basaba imbabazi baricyo ku cyacya genocide kuko yatanzeho uburyo zigomba gusabwamo yabuvuze ariko urumva nanjye yavuze pari mugomba kubanza gukoresha kugira ngo utaza gusaba imbabazi za nyirarureshwa nkuko yanabishyize kwitabira gacaca rimwe yego munsi umwe ahantu mu rugunga bakundi bajyaga bazana abantu ba bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi akabazana umuntu akavuga ati narahemutse nagize ntyana gutyo gutyo uko nko ku ministeri yabivugaga noneho umuporokerere wari uhari atari mu nyangamugayo hari umuntu ngo abacamanza babaga bari musa hari abanabonye ahantu ahantu muri gacaca haberaga ahantu hari inyuma haruguru rusengero rw'abadive gutya hajyaga habera gacaca hazagamo ntu n'igize ko ntazima abacamanza sizuko mu rukiko rwari rwaje muri rubanda ariko bari abacamanza ntago bari inyangamugayo rwagira ngo hari rumere nk'umusifuzi wabwo yatama abategeka kuresha uke cyangwa mu nkiko bikora rwose ko nazo zari inkiko nubwo zari inkiko zigamije ubwiyunge bw'abanyarwanda ati se ati nkuko ministeri bivuze ati wahemutse ute baramubaza ati wowe uravuga ko wahemutse wahemutse ute avuga ati urumva shaka kumwanya mwanya sisibiranya byanga avuga ati n'etse wahamije ko wishe abatutsi muri genocide arabanza shyiramo za nyine nyinshi atari ko ntiyarige no kuvuga gutyo ati nanjye ntiyarige yabigoye mukuntu abazisaba nabo arongera avuga bagomba gusaba abazisaba nabo agomba gusaba imbabazi abikuye ku mutima azi uburemere bw'ubwicanyi yakoze agakoresha amagambo nyayo ajyanye n'ubwo buremere kandi akagaragaza ukuri kose uko kumeze ukuri kose kuko kugeza ubu ni hari abantu bahaniwe icyaha cya genocide bakaza no gusaba imbabazi bagihisha ubundi ruhande rw'abafatanyabikorwa bari bari kumwe ahubwo sereka akaba ati nzavuga ibyanjye ku murongo wanjye barunaka birabareba nabo bazavuga ibyabo ariko abari ikintu ahishiriye nk'ubu ngubu hari imibiri myinshi y'abantu itaraboneka nuko se koko nta uzahiri none se ya mibiri igera ku 1000 kigeraho ikaboneka hari ihuye ko amaze kuboneka ibihumbi n'ibihumbi 1800 kandi urumva ibikorwa babo ariye mwari mu rejo ntago ho bashinguye indi mu cyubahiro indi yari yarabuze nayo ikaza kuboneka ni musanze numvise ejo ndi bavuga ati nibura atiriste nibatubwire gusa oya niyo bigeze no kuvuga ngo niyo wagenda ukandika agapapuro rwose ku buryo nta n'uri bumenye ukagenda ukagashyira ku nzego z'ubuyobozi aha na mpaza umubiri gutya na gutya uwe tanga amakuru umubiri ushyingurwa mu cyubahiro bene bo baruhuka kandi nawe niba warabigize mu ruhare nawe buri ruzaruhuka mu mutima nawe yusabye imbabazi buryo uzi abantu baba bafite ibintu bikubye inkomanga ku mutima ushobora no kuryama nijoro ushikagurika hari abantu barara muri nightmares ziri bad kabisa ukajya kubona ukabona nk'umuntu muraryamye nka saa cyenda arashikagurika umuntu ukomanza akagira ngo ni runaka uje kumubaza ibyo yakoze ahubwo yaramutse abasha kuba yumva n'umuntu ko amahirwe yaba ari umugabo akabwira umugabo cyangwa ubanza urebe cyangwa agakuraho akarido banza ari ese ni wowe
muno numva nuhinguka ku rugo rw'umuntu umuntu akubwiye ngo ese ni wowe se menye ngo hari kindi gikanga none ese ni wowe naringize kwa abantu nkatatu bamaze kubimbwira niba swat niba atari karya myende bari kumugwa hejuru bari kumugwa hejuru azabaza ikintu yikeka urayo namakuru mashya tujye ku rubanza guko rubanza turugeho hari ibihugu nyobo ntegeka nka imigrasiyo kuzajya mbakubita visa byaza binsaba gushungura ha gatatu UN ntariko ku gihugu UN nta basirikare igira nikivuga ariko bakaza irabagira kuko ntaga igi bakenera ngibabura bakaza bakaza muhamburera afite yitwa amavubi kuko ari abakinyi bakaza mu mutaka wa UN bafite imbunda zirimo amasasu ariko zidashobora kugira azibura banarimo koko arimo abari nta bibuntu byo bibunda sujyona bafunga gutya bakagira gutya ahubwo bira bya muzinga byawe ushobora gusanga wenda nka kabuto karasa kateka dakora karaguye mugese kadakora kudako kuri kwimana ngewe ahantu nzi ingabo zawe ni mu Rwanda hose zirutwa ni za African Union zari muri Gomuna mu gihe UN resolution yafataga umwanzuro wo kugabanya ingabo za minwari zari ziri mu Rwanda hagasigara 250 umuyobozi w'umujenerali wo muri Ghana yavuze ati rero twebwe turirabura mwebwe tudasa niyo mushaka gutaha mugasiga abantu bapfa mugende mugende niyo mpamvu uzabona hari wa mukapiteni wo muri Senegal yapfuye agerageza gutabara abantu akipfira gutya kuri kino kiraro dore kimwiki cyaha niba ari cyo niba cyo kumuhima niba ari iki gituranye na za ministeri nyinshi zo muri Nyarugenge pension plaza sinzi neza ariko ni muri birabiri kandi umusirikare nyawe yakavuze ati ikintu mbona cyatumye njya ku rugamba n'icyo yakabarwa yes pana bona none abategeko none zo ushobora gusanga none zo kwerenze ku matwe yerenze ku matwe kandi agatabara abantu nubwo yewe yahasize ubuzima buri ugira ngo abantu ni hahandi intware zibonekera ntakunde intware ishobora kuba yaturutse mu buryo bwo kwanga ikibi ikarenga ku mategeko yashyizweho kandi ayo mategeko yari ayo guteza ikibaho niyo mpamvu rero intware kuzongera kuzibona bigoye Afrika kubonamo intwari biragoye Afrika shanano biragoye intwari twasomye ubona se ubona Pan African movement itari kugenda imera nk'icura intwari nkwibwe mu bwizukuri what is Pan African ifite intumbero yo intumbero mu bipapuro n'intumbero mu bikorwa Pan African Union Pan African movement Pan African movement niyo kuzamura intekerezo n'intumbero by'abanyafrika kuba n'ese bura n'ese intekerezo z'abanyafrika turacyazigira turazigira ntekezo z'abanyafrika tukigira pe turabizi ko turi abanyafrika turi n'uje turi abanyafrika impamvu tuma turi abanyafrika nuko twirabura icyo gusa nicyo kintu gisigaye naho mu mutwe twamaze kuba ntabwo duhari natwe turi abakoloni nk'abandi katwigire mu rubanza oya bimbwire none zo twaba dufite pamu yiki pamu yihe Pan-African movement inkunga ikoresha ivahe iby'inkunga bo biretse none content yayo n'intego yayo ntabwo yibona hano nkubwira ko ibintu byose mu mpapuro biba byanditse neza ese wundi buriya abayobozi bose muri ku mugabane wa Afrika yaba ari za guverinoma cyangwa abandi bagenda bashyirwa mu myanya Pan-African zabo muri chapter ya Pan-Africanism muri irabegera ikajya ibabwira ati dukora gutya gatwara gakora bushake niwe nagahagira buhake nazajyaza ngo ducukure ibintu byacu tubijyane runaka tujye ku tuzarwane n'ugambo rwo kumwereka ko natwe dushobora gushinga uruganda tukabikora bahita bagukuraho babayeho muri discours ni muri discours urakoze cyane discours z'abanyakubwira abanyafurika ati mukunda Afurika numve Scovi yawe niba hari ubwo yari bwa bumve mu ma discours gusa yego Scovi abantu ba Pan-African movement babayeho muri discours ibaye ngo nzaje uyu chapita y'u Rwanda zere tufite si ni musore ni chapita nyine aya na kandi none se sibyo uriya ntabwo ari Pan-African muri rusange kuko Pan-African iyongeraho ijambo ryitwa movement Ubu cyereye ubonaye mu kumwe
bazamura inte nuvuga ngo batera ikibatsi cyo kwiyumvamo yuko tugomba kwigira nk'abanyafurika. Urumva ntabwo Pan Africa Movement ntabwo ifite imbaraga z'ikibatsi kiruta ubabuza kuba abanyafurika. Icyo gihe rero iyo urimo gutanga imiti ivura umutwe, umutwe ukomoka kuri malaria, utarimo gutanga umuti wa malaria, umuntu arapfa. Apfa umutwe utamurya ariko yicwa na malaria. Rero Pan Africa Movement ni nka paracetamol kuri malaria. Umuntu yarwaye malaria ashobora no kurwara umutwe, mbese urebye upfa utaribwa umutwe ariko urapfa. Rero Pan Africa Movement ya mbere ishingiye, ubundi abantu bakwiye kuba ari aba Pan Africa bakwiye guhera ku bategetsi ba Afurika ba perezida, imvugo zabo, ibikorwa byabo bikaba ari ugukotana, bigatuma minisitiri w'intebe w'icyo gihugu adashobora kunyuranya na perezida, bigatuma guverinoma itari bunyuranye n'umurongo perezida na PM bashyizeho, bigatuma ubutabera n'ibindi bitatandukana, bigakomeza bikaza bigasanga siko birimo kubagara ibishyimbo epfiriya akabihinga kinyafurika, akavuga ati bizaribwa na bene wacu n'umunyamahanga uzaza kubijyana hanze ya Afurika azaba yatuzaniye ibyo natwe dukeneye. Ariko mw'abantu umwe ikawa twahinze n'ibindi i Burayi barayinywa, amafaranga yavuye muri iyo kawa bayaguramo imbunda zo kuturasa kandi twe twayihinze. Hiriya bariya bahinga ipamba i Burayi niho ikunzwe kuko niho hakonje ibindi bikoresho, bakayitwara bakayitunganya ikajya mu ikuvure rikagaruka ntabasha kuyigura, abana banjye bakarara butumba ari njye wahinze ipamba. Ibyo bintu byose rero ntabwo umuturage ashobora kurenga aho ngaho mu Pan Africa. Pan Africa ni nk'icyigishwa kivuga ukuntu Yesu yapfuye akazuka, kandi ababivuga bose ntawe aruhari cyane bati yagiye mu ijuru ntawe ajyanye nawe kandi azagaruka, nawe yasize abwiye ko ari buze, usibye abanditsi b'ibitabo babitubwiye. Njye nyambwira abantu ngo n'ijuru ryaba ritabaho niyo Imana yaba itabaho niyo Yesu bavuga yaba atabaho, ariko nibura iyo twiga kwitwa abakristo no kwemera Imana n'abemera Imana bose bituma imico yacu n'imyitwarire yacu ibanira rubanda amahoro, tukabaho neza uko twifuza, tukabaho neza bitanga amahoro. Niyo waba udateganya kujya mu ijuru n'ahandi uzabeho nk'uwemera Imana, nk'uwemera kuzajya ahantu heza kugira ngo ubeho neza, kuko buriya kwemera Imana ibyaha bibiri ibuza n'amategeko arabibuza. Yego cyane, buriya ushatse wavuga utigenzura aha bibiri amategeko ya leta sinyashaka ntayo uzagonga, nta na rimwe mwagonga na rwo wari gonga ute se kwari muri bibiri yari usibye ko yo bayashyizemo agasukari aya leta ukumva harimo igikakarubamba ariko namba rero Pan Africa yaba arimo kuyishaka. Pan Africa iri mu mutima w'umuntu, iri mu mikora y'umuntu, ntabwo none wambwira ngo abantu bafite Pan Africa sibyo, abanyafurika baricana ku manywa, abanyafurika baragwa mu nyanja bazirira bajya bagiburaye. Wa mugani wa Perezida Kagame waba bakurikiye ibyabo bajyanye n'ubu bakijyana bazanakomeza kubitwara. Perezida Kagame n'ubundi baramuhaga ngo yumva yifuza kuzaba ameza ate mu myaka ya kera n'icyo asobanurira ngo ni ahisa na Usokimo avuga kubaka uburezi, ubuzima, aho umuntu atarwara umutwe akavuga ngo bagomba kumubaga mu Buhinde nibura urwaye akavuga ati kamanuke kwa muganga, ukajya kwa muganga uzi neza ko aramutse ananiwe uri buryo urajya Remera. Ariko umuntu hano ajya kwivuza avuga kanjye wenda bazampa transferi nzajya sehashika naho nzabona amafaranga ajya mu Buhinde, umuntu ubwonko bwe bugahora bwimuka bwerekera hanze ya Afurika. Iyo movement yawe rero nta kimaze kugeza ubu wasanga wenda nibitarakorwa cyangwa se na rutangira, wenda ari nka rutangira hari ibyo itangira byinshi sa kumbwira ikintu Pan Africa kuvi yakoze
none se ubu ubone dafite intumbero yuko tugomba gucuruzanya hagati mu gabane ntara akantu se bitangiye kugenda byongera iyo ntaga ari paradigmatism iri ari amasezerano y'inyinya ikigali mu convention center ariko iyo ni intumbero ya gipanafricanist uretse gato abaperezida ubwo barumvikana ibyo barimo gukora South Africa n'umunyapolitiki wagize Afurika ibirangane n'abandi bari mu bari baranze gusinya nka Nigeria n'ubu yo ntiranasinya iki Nigeria reka da yavuze ko itazasinya noneho ibyo nabyo niyo mpamvu nagwa ngo Panafrika gukorwa n'abaperezida hanyuma hasinya abaturage hasinya ba Musoni cyane bo bazanye igitekerezo abaperezida bari bo bagaba Panafrika wenda basigaye bakatureka kuko abaperezida ni nk'isoko iri mu musozi amazi ayiturukaho uko byagenda kose uzagera mu kabaye mu kabande ariko niba hejuru mu musozi nta soko irimo ubwo mu kibaye mutegereje amazi ava kuki wenda ni mu isoko izavuka amaho hagati nayo ntacyo iyo ubute rero bagurisima bakayifunga kuko ibirimo yangiza ibishanga kuko si baba bayohereje naho samwe na Panafurika yo batayivuge kugira ngo wenda abantu bajye bumva icyabaye bumva icyari gikwiye kuba ariko umusaruro wayo wenda dushobora kuvuga ko umusaruro watugora kubona ubu ngubu kuko harimo benshi bakiyoboye ibihugu babayeho no muri iyo ntumbero ibintu byapfaga ntabwo babayeho igihe ibintu byapfaga bagira muri generasiyo hari kuyobora bavutse nyuma y'impinduramatwara urabona nk'aba batipe barimo gutera kudeta kiriya barazaba panafricaniste ndi mu rukundo nabo ngewe ari mu rukundo nawe bariya bakobo iburya bakomeje bakubaka kuya bagashyiraho n'ubundi butegetsi bukorera abanyafurika bene wabo bazaguhindukira na vuba aha ndabigusezeranye cyo nkubwira se ni intumbero icyuka cya panafricanist nabo kirimo na nkubwire ngo bariya bakafuteni nabande bose batera kudeta bashaka guhindura ntabwo bakomoka muri panafurika ariko mwuka waya barimo mwuka w'umuri panafricanist barambirwa agasuzuguro bira n'ukurambirwa agasuzuguro icyo nicyo nyine panafricanism bivuze ubwo niba ari icyo bivuze rero bikwirwa bakora movement niba yihorere kuko buri muntu wese arabyuka akabyuka ariwe kuko na kera basankara n'abandi babyutse bakanze niba koko niba ibyo uvuga niba guharanira ko ibintu bigenda neza niyo bigize Panafurika rero otomatike ni nk'uko umuntu wese wavutse umwana uvutse wese muganga ikintu cya mbere amukeneraho ni ukurira urabikora ntabwo bisaba inzobere basi twicare twumva k'ejo n'ejo bundi hari abatuzadufite babibasha oya aba basaza n'abakecuru bari muri za politike n'amatsi bihugu iminsi irimo irabajyana imara kubageza aho bicara bakaba batibuka ko bicaye abajeni hari igihe bazashyiramo impinduramatwara gusa nyine umujeni wapfuye nahitamo amatsi bihugu igihugu kizaba gipfuye imyaka myinshi kuko abazatinda gusaza nanone iyi ndwara ifasha umuntu mukuru uzi ko itazakira ariko nanone itazamuzonga imyaka myinshi icyorezo mu bakuru kihuta gushira kiranyaruka da yego tujye mu rubanza rero mwagiye kongo se tujye ku rukata rwarakaswe nahuye kongo ntabwo turagerayo urubanza nababwiye igisubizo kera umunsi njya mu ifungwa n'ifungurwa Nyagatare wumvagamo ibimenyetso cyangwa wabonaga ibendera rijya nk'umuyaga werekeza nk'umuyaga uri kujya nitegereje umucamanza uri hariyo bendera hufuwata upepo abandi ibibazo byiza atuje abavu kabikoza hirya bazana miliyari na miliyari de baca ibiti baca ibiti bazana impapuro za muganga batambikaho byose ngo bareke imodoka y'umucamanza yahagara ndabareba ndabitegereza abantu bumva icyo kiganiro
ikintu cyatumye jenerali bavuga ngo mukure mu rugo mujye kumufunga ikikamumanwa atabanje gusuzumwa ibyo byose muvuga ngo bisuzumirwe muri ripo namwe ya mungu niba atamufunga bamenya ko nshaje ntakibura buriya se nawe yaza gushyirirwaho n'ubugenzi cyati turamukurikirana ari mu rugo byari kuba bifite ikindi bisobanuye cyoroheje ntabwo ari cyoroheje ukurikije kese uko iteye Skovi shwa kuyifata ko yoroshye kandi wenda nta kintu gikomeye kirimo ariko mundahira abayobozi bakora aho buri nduza ni ndahiro waretse nkabanza nkayikubwira ntatiriye sinzakoresha ububasha mpabwa n'itegeko mu nyungu zanjye bwite uyu umwe mubagaraguye ni ndahiro ukankubaze ba guverineri barahirira muri nuza reka ba guverineri bihorere upfa kuba warabaye umuyobozi uretse mubaze ikibazo shandandajya nkwano tugende buhoro ba guverineri nibo barahirira mu nzu ikomeye kurusha abandi ku buryo indahiro yabo ari iremereye ariko hano uyu muntu yahamwe n'icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite ntabwo nigeze mpakana ububasha bwe hari n'abamumurusha nyine nabo bashobora kuba babukoresheje mu nyungu zabo bwite kandi umucamanza ariwe wagihamije umuntu reka tube twizeye icyabaye reka twemere ibyavuye mu rukiko ninde ashobora kuvuga ko bitemewe biremewe bamukatiye imyaka itatu n'ikirari n'igice n'igice afite n'uburenganzira bujurira kandi ngo banashyizemo imiyaga rwose bashake bashyiremo za vandarateri ariko ukurikije ukuntu kwesi iteye na kwesi tuvi hano zikora amahano ku manywa na nijoro mu bayobozi hirya no hino gereza nta muhinzi waba urimo waba hariyo abayobozi ububasha ahabwa ivode ntiyakubise umuntu mu mujyi hahise ahitabazwa ubumwe n'ubwiyunge hanyuma ni ryari bungu wakoze icyaha n'uwagikorewe ntibyakozwe n'umunyamategeko kandi bigakorwa mu byose twakwirukira mu nkiko ariko iyo bitahungabanyije harya buriya harimo ituze rya rubandara samu kubona umuntu ushinzwe amategeko no kuyashyiraho no kuyubahiriza akubita umuntu mu mujyi ubwo ngo wahaye urugero rw'umuntu muto rw'ikintu gito ankomeze uyu munsi ntabwo buri munsi uri mu nteko barimo kuvuga imishinga yariwe babayiriye bate munakishyura umuhanda wa Kibeho niba ari hakarenzeho akamiliyari n'igice none ayo yari amafaranga yavuye mu misoro y'abaturage twese twagize dute twakusanyije andi n'imyenda leta yafashe rubanda rubishyura cyane ubwo nta bubasha burimo none hari miliyoni 40 ngo na 7 zakaringanire na Gasana n'abantu babiri bananiwe kumvikana ni imanza zakaba ari nk'iz'ubucuruzi nizireke kubona ubucuruzi n'ibindi simbizi ni imanza z'amasezerano ariko umuyobozi ntago agira n'amasezerano n'abantu babiri bananiwe kumvikana batubahirije ibyo bumvikanye none Gasana yaba yarishyuye karinganire yari kuba yakoresheje ububasha ese ubundi mu rukiko Skovi mureke gato samu unyirukanka nawe ndetse nsanze igitekerezo cyanjye ubu nta muyobozi ufitiye umwenda umuntu umwe se ashobora kuba nawe ariko ntabwo yanze kumwishyura wenda bitewe n'ubwo bubasha none wanze kwishyura umuntu ugatinda kwishyura leta ko umujyi wa Kigali ufite abubereye mu mwenda bafunge Samweli hanyuma ibyo nibaza mu rukiko bahawe n'itegeko akayobora umujyi kuba urubanza yaranze ko rurangira bafunga RSSB ifite abo abayikinze mu rubanza yirukanye nyine n'amategeko banze kurangiza urubanza ngo babishyure bafunge DG si ububasha yakoresheje usahabwa n'itegeko ryamugize DG wa RSSB urumva ariko hari ububasha mu nyungu ze bwite Skovi itandukanye ububasha mu nyungu z'ikigo no mu nyungu bwite none umuzane inyungu bwite nzinzanire shoda nitwajyanye muri paka yego nta mafaranga wumvaga umuntu yajyanye yarayatwaye
afungiye ribu yari yicara na NPPN bo bakatubwiye ahantu ari nyine ubutarazi nuko adahari ari cyane. Hey, hari n'umukozi wo muri ni Minedike wasinyiye mu mwanya wa guverinoma, umuntu yasinyiye leta APRC yasinyiye kugira bitica akazi leta iravuga ati turashize urutwaruburana dute kandi asinyiye leta kandi ku mafaranga uwo muntu kimwe niba arashaka yanjye sinzi arashaka gutanga akazi sinzi niba ubundi busanzwe umuntu niwe yambuye undi bategetse guverineri kwishyura ngo bamuhe igihano cy'umuntu bamuze kuba inyangamugayo ari umuyobozi muri disipuline bamuhane sibyo. Nibyo nari ngiye kukubaza, mu rukiko havuzwemo icy'uko guverineri yinangiye kwishyura ibikorwa yakorewe? Oya, ahubwo baravuga ngo yafashe umuntu wari urimo gukorera abantu ngo aramureturu namujyana iwe. Umushoramari se akurikira amafaranga, akurikira igitinyiro, yakurikiye igitinyiro, akurikiye amafaranga. Ngo ntiyanamwishyuye, ngo niyo mpamvu uwo mushoramari nawe yambuye abaturage miliyari zirenga eshatu. Habayeho kwishyurana se ku mpande zombi n'urundi rukajya kwishyurana? Niyo mpamvu nakubwiraga ngo impamvu nigeze nongera gukurikira uko uyu mugabo yaje kuburana simurikira ubujurire, simurikira insomo byose, sibyo? Ninjiye mu rukiko umunsi wa mbere igihe abapolisi babaga bamubayeho ngo abamenya ko batamubona. Telefone yawe ko ni rezo ni iki? Netiwaka. Urambwira? Yego. Biri gucika gatoya. Ubu ntabwo mu nyubako. Uko turakumva. Umunsi abapolisi bazamubarayeho Nyagatare nari nageze saa kumi n'ebyiri bamuzana nka saa kumi n'imwe ngo abanyamakuru batamubona mu gutaha barongera bamubararaho. Narebye ukuntu umugabo mu rukiko yisobanuye jenerali agaturika akarira avuze ku burwayi bwe. Ndabona uyu mugabo ibishoboka byose byarabaye, hasigaye gufungwa. Sinzi niba ari uwo bahanganye umufungishije, sinzi niba ari abanyamategeko babonye ko akwiye gufungwa, ntabwo nzi icyabaye, ariko Gasana bazamufunga. Sinongeye gusubira gushaka kumenya uko uru rubanza rwagenze, nategereje ko nzasoma uko ruzarangira, ariko rwagombaga kurangirira kuri gereza. Ariko ubikurikije amakosa Gasana yarayakoze rwose akwiye gusezerwa ku guverineri, akwiye kuba atari inyangamugayo, akwiye kujya mu bamuhaye akazi bakamugaya cyangwa bakamuha ibindi bihano, akwiye kwishyura umuturage abereyemo umwenda niba koko ari umurimo. Ariko ukurikije ngewe sikumva uyu mucamanza yasomye amategeko asanga akwiye kujyayo, ariko bavuze ngo hajye yaba ameze nka Gasana hakaba hari abantu barimo kurangiza ibihano. Ubu tuvugane nyine, ubu noneho tubonye uko urukiko ruciye, hanyuma ubu biramutse bifungiye Gasana ntajurire, ntihagire n'urundi ruhande rujurira ubushinjacyaha, ubutabera ubushinjacyaha bwashakaga bwaba bubonetse kw'inyungu za rubanda? Abo buba buzibonye, icya mbere ni uko Karingane atazishyurwa kuko akamwishyura arafunze, nafungurwa azamwishyura kurikije uko byakaswe. Aya mafaranga yaciwe sinzi niba azajya kwishyura, ntabwo ageramo, ntanageramo, nta nubwo azagera no mu y'abaturage. Icyari kigamijwe aha ni iki? Ubutabera hano bwari bugamijwe n'ubu guhana Gasana kuko yacukuje amazi mu ifamu ye, umushoramari rubanda sibwo dushaka, turashaka ngo uwarenganya arenganurwe, uwambuwe amafaranga yasubizwe, ubutabera abaturage bororerwe uko yabyishyuye. Icyo kintu nicyo ubutabera bwakabaye buvuze? Icya mbere Gasana uriya mushoramari agomba kumuha amazi yuzuye kugira ngo amuhe miliyoni 77. Ubwo naregira bizana itanga umuriro wuzuye, ubwo naregira zitanga umuriro hatabayeho wenda kujya gukora ubuvugizi. Hanyuma rege niba yarahamagawe na gavana agatanga umuriro bikaba ari byo byitwa ububasha, ushobora kwibaza karitsiye zifite amazi yagiyeyo mbere WASAC yohereje kubera ko batuye bantuza, twebwe iwacu ntitwari tuyakeneye, ariko urumva. Ese ubundi kuki batagobokesheje rege ngo izivuge ngo rwose uyu mugabo yadukoresheje daturunoma tujyana umuri ahantu tutarabiteguye ingengo y'imari, hatikirira uko
Hari abaturage babuze umuriro kubera ko wanyere waturumukaza ruha umuriro wanyerejwe. Ububasha yabushyize kurinde. Sama. Cyane nuko umucamanza yasanze harakoresha ububasha kandi akaba yamukatiye. Umucamanza nawe nuko batabazwa ibisobanuro. Iyo ibisobanuro bibazwa n'ubifitemo inyungu mu bujurire. Ubwo nibatanyurwa bazajurira. Icya mbere ni uko ubutabera bwatanzwe kandi niba Gasana atanyuzwe azajurire. Izo zari komenti z'uburyo tubona ibintu. Karasore yambura ya Nyagatare yaratunyagiye. Dukeneye ubutabera nabwo buzaha umwanya abaturage bakajya bagira ibyo bibaza. Ubwo Gasana yanyagije imvura abapolisi ntiyabuze byose. Urebye ukuntu bamwirukagaho ku modoka ya RIB bagiye kumurinda wagira ngo yari afite nk'igisasu kibarira nko mu nda ye. Baba ati mugire vuba ave mu mujyi kidaturika kiri mu mujyi. Nagiyeyo mbirebye ndavana urubanza sinzongera kurukurikira. Isigaye nzababwira uko byarangiye kuko hari ukuntu ureba imvura ikubye. Ukavuga uti kajye kwanura ibishyimbo aho kugira ngo ugume nibaza niba iri bugwe kuko kugwa byo wabonye ko byabaye. Urubanza n'u rwa Dubai ndabona nawe bitandukaniye. Habari za Dubai wa? Bararusubiye uzasubukurwa kuri 2026. Ndabona nawe bitandukaniye pe. Dubai nawe. Ubutabera bukenewe ntabwo ari bwo buri gutangwa. Sinzi ikibazo kiba ari umuntu cyangwa ikibazo kiba ari ikibazo cyawe muri sosiyete. Dubai ariko niwe uherutse kwisabira isubikwa ry'urubanza ko atameze neza. Ngaremeye buraya cimi hiri migufi yabonye ko ntakunda. Umva mwereke. Wega imanza zirari dufite urubanza rwa KD, dufite urwa Gasana, dufite urwa Muzi. Muzi muramwibuka, dufite Dubai bafunze w'umushoramari. Hari n'undi mugabo uri abafunze. Wa mugabo wagurishije inzu. Yasimwemo ngo bagahenda ambasaderi ubu ngubu muri Loni ushinzwe ibintu nakubu yabaye umukozi wa Ntuza ntakiri muri Loni. Baraza bagafunga n'abandi bose n'umushoramari bakamufunga ngo yahenze Leta. Haribajije se Leta ni igitambamwuga ariko. Ariko buri umucamanza yarabyitegereje asanga barayihenze. Yahenze abahagarariye. Yari ifite yagombaga kwemera. Barayifatiranye. Oya bafatiranye Leta kandi amategeko akurikizwe buriya barabafunze ikirimo kwiyubaka. Oya bara niko amategeko yabiye ni nk'urubanza buriya nituvuga imanza nimugire ngo urwa Kayumba narabikwararwibagiye rwahuriranye nuko twari dutangiye kwibuka. Kayumba mwarimu wanyu. Christopher Kayumba. Oya. Oh, Kayumba Magereza. Amagerezo yewe n'urubanza tuzashakira umwanya urubanza rwa reference urubanza yego urabona hari ukuntu cya gihamwe umwe bo bagikoranye ntikimuhamye uretse nkubwire reka ari urubanza tuzarusome hambere ntabwo meze neza ubu ndarwaye tuzicare twambare ga na bote dusa n'abantu bagiye gukora mu gishanga turi ba gurunome. Ku buryo wenda Shadada aba nka veterineri. Ntacyo. Ataba ashinzwe kudusomera dokima twe tuyivugaho. Yego. Kubera ko harimo ibintu bibiri. Ni gute kuri uzi ikintu cyabaye buriya ngo kwa muganga hari ukuntu abaganga bafite abarwayi benshi. Noneho bakinjiza umugore urimo kubyara. Akaba yinjiye n'uwakoze impanuka ava amaraso. Hakaba hari n'umurwayi urwaye wenda malariya y'igikatu. Muganga akavuga ati uyu wa malariya y'igikatu mumuhe kanini kagabanya umuriro. Virusi ya malariya ndaza kuba mpangana nayo. Uyu wa maraso yihuta mushaka uburyo muhambira ye kuva ndaje. Ariko uyu mugore urimo gutanga ubuzima. Hatagira n'umwe uducika muri we. Agomba kuba hakabanaho n'uwabyara. Abaganga ngiye rimwe kera njya ngibuka si imyaka myinshi igeze ari akisida ya bariya abasirikare baririmba bajugunya inkoni bahuhamo babazana i Kanombe narindiyo mfiteyo umurwayi iriya za Kicukiro igihe byabaga sinzi aho byari byabereye ariko hashize igihe nari i Kanombe ambulance zarakaga imodoka z'ibisiziri zose zari zizanye abarwayi abasirikare bakomeretse nyine urabyumva yari biteye ubwoba.
ariko ndashaka kubwira ngo umuganga utera ikinya ubyaza buri muganga wese mu bitaro especially abasirikare abaganga abarwayi bose babaye nka batabatabara bandi basigana n'abanasi n'abandi oya byari biteye ubwoba ku buryo abaganga bose n'uwari ugeze masaha yo guhindura imiti bose bajya ku nkomere urubanza rwa Kayibara turarushuzuma narwo amagereza baravuze bati aba bantu bose urebye urabona nta kintu cyabashe ariko iyi nduru yavugiye imusozi katurebe uwari usanzwe atariho tuvuge duti n'ubundi yarapfuye kuko kubwira umuntu urembye ko yapfuye nta muntu uvuga ati ahubwo ko bitunguye yavuga iyi n'ubundi ariko twari dutegereje umunsi n'umunsi twari dutegereje nawe ubundi wumva Kayumba bari baramukatiye n'ubundi nawe nta munyangamugayo agifite afite ubusembwa nka miliyari baravuga ati rero ukagenda ubusa niyombe ko manukanye Kayumba nk'ikijerekani nk'ikibaya baramurenga akora rubanza nta kintu kirimo ni nka kwa kundi bari barasigaranye wa umugabo wundi wirabura wayoboraga gereza ya Kigali Uwayezu bamufunga by'agateganyo uwo bavuga ko bafatanyije barasuzumye basanga igihe bavugaga ko bafatanyije uwo muntu yari yaragiye kwiga dahava none ubwo njye na Samu twafatanyije uturega ariko abivuga Samu akaba atarahari ubwo njye naba nafatanyije nande kandi uwo banshyiragaho adahari kuko nanjye ntacyo nakoze yarubaza kumva n'agatogo mu mutwe tuzakenera niba hari urubanza rwari rufite isoko n'amaduka narivuze ku munsi wa mbere barambwira tugira amagambo sikoze niya ntunga tuzakenera vari tubirebe neza reka dushaka arubitire hari arubitire nyandeba mu mikino ntazi wa hehe w'uruhara w'umusaza niba mbona ashifura amakipe yakamejeje yayandi akomeye iyo byacitse uwo niwe nshaka akajya andebera muri vari ngo reka tujye muri Kongo dutahe mwogacwamo nyine ndabona turi guteza abantu Fardes Juve turasabye abanyegoma kwamagana ubwicanyi bwa Fardes nibura se bwabaye cyangwa ntibwabaye ejo ntabwo nakubwiraga abantu bane bishwe hafi y'ahantu hitwa Majengo ubwo nyine icyo nabazaga Samu aravuga ko Juventus iteza Fardes abaturage ubwicanyi niba bwabaye yabateje wenda ubwo n'ubwicanyi bwabaye barasaba ko muhagarara asanga Fardes itabwemera kubitabwemera ariko ntibikuraho ko abantu ntibapfase ngo ubwicanyi ngo burakorwa ku manywa y'ihangu na nijoro ku manywa bararasa abantu mu mujyi ngo ubwo bwicanyi bukorwa n'ihuriro ry'ingabo za guverinoma Fardes ya Kinshasa Fardes FDLR ingabo z'abarundi abacanshuro wazarendo na Sadek ko niko umunyamakuru yanditse urumva arikuye mu itangazo niko no mu itangazo bivuga ikintu gihari ubwicanyi bwo burimo buraba aho uko katubaze ni Juventus wayivuga ko isaba abaturage kwamagana nibyo koko nibamagana ubica hanyuma boko bavuga ko barengera abaturage babatabara kuki batabatabara batinye guma none barayishyeta n'abaturage yashaka kuba ati akanya ntabwo twagera igoma nyabuneka ni nka kwakundi babwiye abikisha asanga muri mwihanganye turimo turaza n'ubwicanyi burimo kuba gusa ikintu gitangaje kibi kiri muri iri tangazo nanone kuko Fardes niyo mitwe yindi yo kwica abaturage n'ubuzima bwabo busanzwe bashobora kuvuga bati wenda katubereke ubukana tubereke ko duhari mutazafatagoma uko mwiboneye bumva igitutu cyo gufatagoma oya ni ukwica abaturage biriya ntabwo ari ukurinda goma ahubwo ikibi muri iri tangazo ni uko na Sadek iri ku rutonde rw'abafatanya no kwica abaturage nicyo kintu natinye icya mbere abaturage bigaragambye bamagana Sadek noneho n'abandi bahaguruke bati ya Sadek noneho nayo iri mu bwicanyi icya mbere ni uko kuba bari amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi n'ibihugu byohereje abantu muri Sadek baraza kubataka babwira bati murabona ko igisirikare cyacu kiri ku rutonde rw'abica abasivili muri Congo
abaturage baramutse bigaragambisha bamagana ubwicanyi babakorera bakajya bavuga ayo mazina yose na Sadeki kazamo kibazo cyaba kivutse kuko ingabo z'igihugu kindi iyo zamaganwa n'abene igihugu ngo barazica mwitwa ngo mwagiye gutabara amahitamo mama mufite usibye kuhava cyane kuko uburyo bwa diporomasi burengera ntibaba babibonamo niba bo muvuga ko mwaje kurengera avuga ko munabica muramutse muvuze muti ntabwo ariko tubica baricwa na leta n'inyeshyamba zabo mukumire rero iyo leta bababwira bati ni gute se murimo gukorana na leta n'inyeshyamba zirimo kwica abantu kuvuga ngo igisirikare cy'igihugu kigomba kuba gihagaze ku mahame yo kurwana n'umusirikare iyo hajemo no kwica abasivili kariya kantu buriya kanyuka yasinye ntugire ngo ntabwo bazi icyo bakoze harimo uburyo bwo kwamagana buriya bwicanyi koko ariko harimo n'akandi kantu ka diporomasi ko gusa nk'aho hari abandi bantu barimo kubashumuriza bavuga ati nimubareba nimufate buriya haramutse habonetse nk'igikundi cy'abaturage nka 50 bakigaragambya cya mbere abakongomani ni abasazi bavuga abasirikare babarasa none mu mu rero ishyano ryaba rigwiriye rimwe none higoma byongeye babarasa ibyo bati murimo murakora iby'inyeshyamba zababwiye bivuga ngo mukorana nazo babahuriye impamvu gusa babarasa barasaga abatumviye inyeshyamba ntabwo bazumviye ntekereza ko ariko nta muturage w'igoma w'umusazi ushobora gufata icyemezo cyo kumva iby'inyeshyamba zavuze nabikora baramwica ubu ngubu amenye ko asezeye ku isi ariko gupfa nk'imbwa wapfa butwari wasiga impinduka aho gusiga ikibazo wasiga impinduka impinduka yose ko umaze gupfa ibintu bisubira uko byahoze ikibazo ni uko utamenya ngo impinduka naharaniye yagezweho abari bari b'ikibazo hari abantu baba barapfuye bagasiga ibintu uko biri icyo rero nicyo kibazo cyaba kiri hariya naho ibibera muri Congo byo reka turebe rya tangazo rifite indi gemu ryakinnye cyangwa rirashaka kuba impamvu yo kuza gutabara bigoma cyangwa abapfu bapfuye ariko bashobora kuvuga bati noneho twitwaze bariya dukomeze gushyira igitutu ku isi isi ishaka icyo ikora nitagira icyo ikora natwe twinjire ariko tujye kurengera abo baturage ariko ziriya nyeshyamba goma zirayizi nta utayizi ishobora kuba ifite sekanyora zirinze zirenze kwemera abantu kandi nizere ko ubuzima bukomeje bakijya nyabugogo guhaha yesi muri kenkayori rwose videsi kampani limitedi iracyacuruza tugomba kubaka ibikomeye kandi bikwiye two gutera imbere kw'igihugu muri rusange rero goma aba bavandimwe barayizi n'abajyanama babo bayizi cyane kandi na ntuza na Blinken arayireba kuko iPhone zirahenda ku isi kandi babona ahandi havuga amabuye azikora hari abarimo imibare pe ntabwo ari nka ya yindi ya dogiteri Thierry Bill Gates we burayizi neza aho buriya niwe ubabwira ngo hano mubariho murinda urumva ngo hari imibare batubwiye ngo buri wese yasoma ibu yarayidukoreye ariko iyi ngiyi irimo za Blinken na ba Bill Gates ntabwo isa umwenda buri wese ni mama ya mungu komayo inimbo ni ijisho ntabwo wajya kwica ijisho ry'umunyaburayi n'umuzungu hariya urabanza wica ibindi bice ntabwo uzareba umuntu agera aho ajya kugukora mu jisho ngo akuremo imboni aba hari ibindi bice yabanje kwicara rero imboni ntikorwa ugoma buriya ni nk'ijisho winjiyemo wese wamumeneramo ntabwo byakuruzaga n'agasimba kaguye mu jisho ntabwo kavamo ari kazima kaba kapfuye kuko urahumiriza kakagwamo cyane niko goma rero imeze ariko reka dutegereze turebe ubundi ibintu bya politiki biha iminsi ntawe ugiye kuvuga ngo birajyaha birava maba bakubeshye ibirindura nk'amazi ni nk'amashyuza nabonye ngo buke yakamye bugacya yagarutse gasa nk'aharaje amahangano ni nk'abantu bacanye munsi y'urutare akomeza barema agatima reka dusoze ikiganiro cyacu rero ubwo tubwira abantu gukomeza kwibuka biyubaka kandi dukomere tunijira
mu cyumweru ngira ngo tunasozamo icyumweru cyo kwibuka nyine ku nshuro ya 30 kizarangira ngira ngo n'ejo kuri 13 13 rebero nk'uko bisanzwe hashyingurwa abandi banyapolitiki ngo baje kuboneka numva narabibonye n'umwe cyangwa babiri sinibi uko nayibonye ariko numva inkuru narayumvise ivugwa ariko nyine nuko ku munsi wo gusoza icyumweru cyo kwibuka abo umunsi wo kwibuka bari abanyapolitiki n'abo batutsi cyangwa se n'abahutu b'impirimbanyi barwanye ko abatutsi batishwa urupfu rwari rwateguwe barwanyije imyaka myinshi kugira ngo bakore jenoside rero batekanye nuko babanje kwikiza uwo ari we wese yaba mwene wabo cyangwa n'undi mututsi wese wamaganaga ibyo bagomba kubanza kwica ejo rero niwo munsi wo kwibuka abari abanyapolitiki bapfuye muri iki gihe mu gihe cya jenoside yakorerwaga abatutsi reka tubashimire rero ngaho murakoze mubeho weho cyane reka natwe dusoreze ahangaha tuzasubira ku munsi wa mbere ku wa mbere numvaga tuzagaruka ejo aya ejo tuzajya irebero yego kadusoreze ahangaha ikiganiro cyacu mukomeze kwibuka twiyubaka.